mu nzandiko zibanze kuri paji ya 189 ku isubi ya gatatu, batubwira ko ngo abantu bakomezaga kuva mu matsinda yari mu mwijima bakifatanya n'itsinda riri mu mudendezo, byasaga n'iriri ahantu hagaragara hitaruye isi. Abo ngabo ni cya gihe nyuma y'urusaku rwa mu gicuku, abo nga muri ya mezi abiri bari bafite kugira ngo bitegure kwakira gusangana umucunguzi, nibwo n'abantu ngo barere kujya babona ko bagomba kwitandukanya n'abo bantu bari n'ibintu by'isi, none ibintu byose bakaba bishyize mu ijuru. Amaso yabo bari barayahanze mu ijuru, ikuzo ry'Imana ryari kuri bo, kandi basingizaga Imana banezerewe. Bari bashyize hamwe rwose, kandi basaga n'abafatanijwe n'umucyo w'ijuru. Ahakikije iryo tsinda hari abaje bakuruwe n'uwo mucyo, nyamara ntibari bafatanyije n'iryo tsinda koko. Abakunze uwo mucyo wabarasiye bose batumbiraga mu ijuru bafite amatsiko menshi, kandi Yesu yabarebanaga impuhwe nyinshi kandi yerekana ko abemera. Bari bategereje ko aza, kandi bifuza cyane ko aboneka aje. Ntibigeraga bakebuka na gato ngo barebe ku isi. Nanone agacu kongera kugota ba bandi bari bategereje, maze mbona amaso yabo aremerewe bayerekeje ku isi. Nabajije impamvu y'iyo mpinduka. Marayika twari kumwe yarambwiye ati, bongeye kubura ibyo bari biteze. Ntabwo Yesu aragira igihe cyo kuza ku isi. Bagomba guhura n'ibigeragezo bikomeye ku bwe. Bagomba kureka amakosa n'imigenzo bakiriye bikomotse ku bantu, maze bagahindukira Imana n'ijambo ryayo burundu. Bagomba gutunganywa, bakezwa, kandi bakanyuzwa mu ruganda. Abazihanganira ibyo bigeragezo bikomeye nibo bazagera ku ntsinzi ihoraho. Ni iki turi kubona aha hantu bane data? Aba bantu igihe turi gusoma aha ngaha, hari cya gihe nyine ubutumwa bwa marayika wa kabiri buri kurangira, wamwe igihe cy'umwiteguro kirangiye. Ni ukuvuga ngo bya bihumbi twabonye 20 na ibihumbi 200 byatangiye mu gihe ubutumwa bwa marayika mu gihe cy'ubutumwa bwa marayika wa mbere. Mu butumwa bwa marayika wa kabiri hari hasigaye 50 byonyine. Muri ibyo 50 twabonye ko muri aba ngaba turi gusoma bari kutubwira ko ngo hari harimo ngo hari iryo tsinda ry'abantu koko bashikamye, ariko hari iryo tsinda ryari rikikijwe n'abandi bakuruwe n'uwo mucyo, nyamara ntibari bafatanyije n'iryo tsinda koko. Abatari bafite n'iryo tsinda ni ukuvuga ngo haragiye kongera kuba ishungurwa. Nicyo cyabaye noneho haba ishungurwa, bituma hagenda abantu bagariki, abantu bagera ku 49,950 nk'uko nababwiye. Abantu 50 bonyine nibo bavuye muri twavuga ko nk'umusaruro wari uvuye muri icyo gihe baramaze gucamo. Ubwo twavuga ko umusaruro w'ubutumwa bwa marayika wa kabiri, twavuga ko umusaruro wawo wari uvuyemo iki, abantu 50 gusa. Ariko noneho murebe icyo kibatubwirwa cy'abantu, icyo turi kubwirwa. Barangira akatubwira ngo Kristo ko ntabwo yaje, ntabwo Kristo yaje. Abataje byatumye bagira kwa gucika intege. Nibyo batubwira ngo babo habazunitse kagacu
kongera kugota ba bandi bari bategereje, maze mbona amaso yabo aremerewe bayerekeje ku isi. Batangira no kugira gute, batangira gutekereza ku bibabayeho, batangira kwibaza ati iby'isi twaretse. Urumva ko gucika intege kwa kabiri. Ariko noneho ahangaha icyo tubona ni uko ngo bari babuze ibyiringiro, bongeye kubura ibyo bari biteze. Ariko bakatuvuga ngo ntabwo Yesu yari yagera igihe cyo kuza ku isi. Ubu ngubu twebwe turi kwibara tukabisobanukirwa neza, kuko tumaze gusobanukirwa n'umurimo Kristo dukorera, kuko ibyo birumvikana ko igihe cyari cyagera, kuko cya gihe cy'urubanza cyari kitari cyaba. Ariko noneho murebe noneho icyo kintu, igihe cy'urubanza, icyo dusabwa nanone muri ubwo butumwa bw'amarayika wa gatatu, nuko batubwira ko ngo aba bantu bagomba guhura n'iki, bagomba guhura n'ibigeragezo bikomeye ku bwa Kristo. Bagomba kureka amakosa n'imigenzo bakiriye bikomotse ku bantu, maze bagahindukira Imana n'ijambo ryayo burundu. Ndagira ngo twongere twibuke yuko muri kiriya gihe bari barimo hari byinshi cyane batari barasobanukiwe, ari byo byatumaga bagira bate, bagira ibyo byiringiro bitari byo kwibwira ko ngo Yesu araza baramubona. Ariko kandi murumva ko nkakora nembaze kubereka ko ni ukuvuga ngo n'ikigo cyerekeye na rya hema cyangwa ubuturo bwera, ntabwo bari barumvise yuko hari undi murimo nanone Kristo agomba kuzakora, kandi byose bigwera hehe, bikabera mu ijuru. Ndetse niho bibeshyaga bakajya babibwira ko ngo ubuturo bwera, bakumva ko ngo ari isi bizezwa n'umuriro. Iyo bari kwiba barasobanukiwe n'icya kigo cy'ubuturo bwera, ayo niyo makosa amwe bari barabwiwe, kuko mwibuka ko bari bamaze igihe cy'imyaka irenga, itorero yari rimaze igihe kirenga imyaka 260, ndetse twahera mu myaka 300, kuko nibwo ubuyobe bwatangiye kwinjira cyane. Icyo gihe cyose hari byinshi byagiye bitakara, nk'ukuri kose kuratakara, bimwe barabiyoberwa. Ayo makosa rero yagomba kubanza akavamo. Aho nabongera kwibutsa nuko iyi sabato y'Imana none yaratakaye mu myaka ya 300 muri cya gihe cya 4, nayo bari batari babona umucyo wayo. Ni ukuvuga ngo ntabwo rero igihe cyari cyagera koko cy'uko Kristo yagaruka, bagomba kubanza n'ayo makosa bakayavamo, bakava muri ibintu by'imigenzo yazanywe na bwa buyobe twabonye bwinjira mu cyo gihe cya 4. Noneho ko bakegurira Imana n'ijambo ryayo burundu, bakagenda mu kuri nyako. Ni ukuvuga ngo bagiye kwinjira muri ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, ariko hari ikindi kintu kigomba kubanza kigakorwa. Akongera akatubwira ngo ikindi kigomba kongera gukorwa nanone, bagomba gutunganywa, bakezwa, kandi bakanyuzwa mu ruganda, cyangwa se bakongera guhura n'ikindi kigeragezo. Bakatubwira ngo bazihanganira ibyo bigeragezo bikomeye, nibo bazagera ku ntsinzi ihoraho. Kuko iki gihe turi kuba cyo kwinjiramo cy'ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, murumva ko icyo gihe kwinjira mu butumwa bw'amarayika wa gatatu hari ibyo bintu bikomeye, hari undi murimo nanone ugomba gukomeza gukorwa muri uwo murimo. Umucyo nanone ugomba kongera ukagira ate, hagomba kuboneka undi mucyo nanone muri ubutumwa bw'amarayika wa gatatu. Ubutumwa bw'amarayika wa gatatu butubwira iki? Buratubwira ibyerekeranye n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Bakatubwira ngo ntabwo dukwiriye kuba twazaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, nk'uko basore bari kumwe na Daniyeli muri Babuloni, bari abasore 3 babajyanye muri kibaya cya Dura. Noneho babereka cya gisitatu bari cyakozwe cyane Nebukadineza yari yeretswe. Noneho Yesu yari agikoze mu izahabu, ariko noneho bakavuga bati ni mu gipfukamire mu kirami. Abahungu baravuga bati ibyo ntibyashoboka, ati niyo Imana itadukiza ntabwo dushobora gupfukama.
bari bavuze bati turabashyira muri rya tanura ryaka umuriro tubatwike. Abahungu baravuga bati uko byagenda kose ntabwo twapfukamira iki kigirwamana washyize aha ngaha. Ni nako rero ubutumwa none bwa marayika wa gatatu uri kongera ukatubwira ikintu gikomeye kiri imbere aha ngaha cy'uko abana b'Imana batagomba kuzapfukamira igishushanyo inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Nabo bagomba kuzamera nk'abo basore bavuze bati n'iyi Imana itadukiza ntabwo dushobora kugipfukamira. Abo ngabo kugira ngo badavuga ngo bagishobora kugipfukamira ni uko bagomba kuba bamaze gushikama ko bamatanye n'ijambo ry'Imana. Ubwo butumwa rero none murabona ko ubutumwa bwa marayika wa gatatu uwo mucyo n'ubundi dutegereje ugomba kubona aho ngaho. Ndagira ngo aka kanya ngerageze kubereka yuko iyo ntambwe naho turi kwinjira mu butumwa bwa marayika wa gatatu duhita tubona neza uburemere bwa ariya mateka twari tumaze igihe twiga. Ndibuka ko tumaze hafi tugiye kugira imyaka 2 ndumva twatangiye hashize igihe kinini twabitangiye twavuye kumara ni hafi imyaka 2 turi kwiga ubutumwa bwa marayika batatu. Nkaba ngira ngo noneho dukomeje turebe neza nyine icyatumaga ayo mateka turushaho kuyashyiraho imbaraga cyane ni uko hari ibyo tugomba kwigiramo. Amateka yabo nayo tugomba kwegira yacu kugira ngo dushobore kuba twasubira gusobanukirwa n'umwiteguro ukwiriye muri iki gihe turi kuhinjira. Reka rero abari kumurikira kuri Zoom ngo ndabaha kwa kundi bisanzwe, ndabaha ishusho tugiye kugenda tugiye gukurikira tureberaho. Bibwira ko baratubwira ngo iby'ukuri kw'igihe tugezemo. Icyo gihe tugezemo twongeye tukagaruka neza ku butumwa uko twabonye ko ubutumwa bwa marayika batatu. Ubutumwa marayika wa mbere ari bwo butumwa bwatangiranye na Mireri muri kiriya gihe twari tuvuze neza ko bwibutsa ko ni ukuvuga ngo ubutumwa bw'abamarayika batatu butangirana guhera muri mwaka w'1998. 1998 uriya mwaka ndibuka mwibuka neza mu ruhererekane twabonye rwerekeranye n'ubuhanuzi bw'imyaka 2300. Twabonye kuri mwaka w'1998 ariho hari gusohora bwa buhanuzi bwa Daniel igice cya 7 umurongo wa 25 aho bwatubwiraga imyaka yari igihe cyari cyarahawe agahembe gatoya ngo kugira ngo mu gihe kagomba kurenganya abana b'Imana kakaba kumenya kwikorera ibyo gashaka kigafite ari bwo bafite ubutegetsi. Kari karahawe kuza kumara imyaka 1260. Twahera mu myaka 538 tukongera imyaka 1260. Twabonye ko bigera mu mwaka w'1998. No kuvuga ngo muri uyu mwaka w'1998 turi kubona ko nicyo gihe cya nyuma niwe gitangirira. Muzagire ukakongera kuzasura muri cya kigo twarebye aho twabonye ikigo kivuga ngo igihe cya nyuma kigeze. Aha ngaha harimo dusobanuro bwimbitse muzarushaho kongera kubona. Ni ukuvuga ngo tutangiye marayika wa mbere aje mu gihe cya nyuma nyine igihe ubutumwa igihe cy'umwijima kirangiye. Igihe itangiye kugera iti umucyo utangiye kurasa. Muri uko kurasa k'umucyo niho twabonye kubura ubutumwa bwa Mireri yatanze muri ya mwaka w'1833. Ubwo ubutumwa bwe bwabaye buganisha ikintu mu kintu cyo ubutumwa bwahamagara abantu kwihana. Bavuga ngo twubahe Imana, mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muri ubwo butumwa n'ubutumwa bwahamagara abantu kwihana kuko ubwo byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 6 no 7. Marayika wa kabiri we akurikiraho. Twabonye ko marayika wa kabiri yaje yari avuga ibya Babuloni. Ubutumwa twabonye ko bwatanzwe n'uwitwa Charles Fitch. Uwo Charles Fitch muri ubwo butumwa
niho batubwira ngo Babuloni iraguye, Babuloni iraguye. Icyo kikaba ari icyo kiraro n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, bukaba ari ubutumwa bugenewe butwerekeza mu kwezwa no gukiranuka, cyangwa se bikaba nanone bitwavuga ukuri kwa wa murimo Kristo akorera hera. Muri ubwo butumwa bw'amarayika wa kabiri n'ubutumwa bw'amarayika wa mbere, mwongere twibukiranye ko ibyo ngibyo birana nanone n'iki, n'umurimo n'umucyo w'ubugorozi. Uwo mucyo w'ubugorozi ni ukuvuga ngo ni ukugarura abantu ku rufatiro cyangwa kubagarura ku ijambo ry'Imana. Uwo mucyo kugira ngo ubafashe kugira ngo ubategurire umurimo runaka Imana iri kubahamagarira. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bw'amarayika wa mbere no mu butumwa bw'amarayika wa kabiri, ubutumwa buhamagara kwihana no kugira kwizera Kristo, kugira kwizera Kristo, noneho umucunguzi bizeye bakumva ko none uzabafasha mu bugingo muri izo ntambwe zo kwezwa no gukiranuka. None nyuma yaho bakaba bamaze gukiranuka, bakaba bageze ku rugero rukwiriye rwo kugira ngo bagire bate, bajye ku murimo wo kuko bajye ku murimo. Kugera kuri uwo murimo bagomba kuganaho, ni ukuvuga ngo bagiye kugira bate, icyo bahamagarirwa cyari iki, ni bwa butumwa bwa nyuma buheruka birebana n'iki, n'urubanza. Bwa butumwa bw'amarayika wa gatatu, ubutumwa bw'amarayika wa gatatu butubwira iki, Ibyahishuriwe 14 umurongo wa 9 n'uwa 12 batubwira ko ngo tutagomba kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Aya magambo nanjye ndabinyuramo muri makeya, mwe murabizabyisomera mu zitaburo, murayibona muri zibaza kwikurikirana, muzagenda mwongera mukurikire neza. Ni ukuvuga icyo gihe cy'urubanza ari biri kutwereka ko cyagiye cya nyuma nyine tugigezemo, ariko muri icyo gihe cya nyuma cy'urubanza noneho tukabona yuko icyo gihe urubanza rurangiye, haza iki, irangira ry'imbabazi. Ubutumwa burangiye, bwa butumwa bw'imbabazi twahawe kuva mu gihe cy'itangiriro, mu itangiriro cya gatatu umurongo wa 15 buzaba burangiye. Ni ukuvuga ngo uzaba atarashoboye kuhuza n'Imana, utarashoboye kwegera Kristo ngo muhuze n'Imana, bizaba birangiye. Ni hano bazavuga ngo uwera azagumya yera, uwandi azagumya yirate yandure, kuko nta kindi kintu bizaba gishobora kuba cyashobora gukiza umuntu muri gihe. Ni ukuvuga ngo ubutumwa none bwa nyuma turimo nanone buragenda buganishe bubwira abantu yuko turi ku gihe cya nyuma kiri kurangira, cya gihe cy'imbabazi kiri kurangira. Ndagira ngo mbereka kuri itaburo cyangwa abakumurika kuri zo mureke kubona neza. Noneho nubwo kuri itaburo kuri urutonde rw'amarayika wa kabiri, mwibuke ko ibyo twabonye ubushize, twabonye ko hari urusaku rwa mu gicuku muri uriya mugani w'abakobwa 10. Abo bose twabonye ko bari mu kuri, ni ukuvuga ngo nta binyama barimo. Ariko noneho ikibazo giye kuvuga n'iki, bagiye kutwereka yuko ngo hagomba kuboneka ibihande bibiri muri ubwo buryo bwo gutambuka muri ubu butumwa, cyangwa se bw'umurimo w'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Uyu murimo w'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri ubona noneho ugaragara mu bihande bibiri, cyangwa se utwerekamo ibihande bibiri bigomba kugaragaramo aho ngaho. Ni ukuvuga ngo hari igihe cya mbere kibanza, icyo kibanza cya mbere n'igihe kibanziriza cya gihe cya mu gicuku, kibanziriza mu gihe cya mu gicuku. Nk'uko mwibuke muri bya byigwa twabonye yuko igihe baramaze gucika intege bwa mbere, habaye igihe cyo gutegereza. Muri icyo gihe cyo gutegereza bagiraga bate, barushagaho kugenda bimbika mu byanditswe, bari kugira ngo bashobore gusobanukirwa. Muri uko gusobanukirwa ibyanditswe, nicyo tubona cyitwa ngo ni igihe cyo gukura, le temps de croissance. Muri uko gukura, nk'uko igiti cyangwa se urubuto rutera, rurakura rukagera noneho ubwo rugera igihe cyo kugira gute, cyo gutangira kwera imbuto. Ni ukuvuga ngo igihe cyo gutangira kwera imbuto, ni ukuvuga ngo igihe cyo gukura cyo cyaragiye. Haba hagiye gukurikira cya gihe kigiye hajya kugaragara imbuto. Noneho imbuto zigaragaye, ushobora kugenda ukajya mu murima ukavuga uti, iki giti koko ndabona gifite imbuto nziza, iki ngiki yenda kuko rwose ntabwo zizakora, ariko ndabona imbuto ziriho. Ariko ndi kubona hari n'ibindi nanone bitafite icyo bimaze, iyo ngiyo ushatse ibyo banabirandura kuko n'ubundi nta kamaro kabyo. Izo mbuto noneho kugira ngo zizasarurwe,
akenshi mu bahinzi baba bazi ko hari icyo twita imvura, hari imvura y'itumba iza yo kugira ngo za mbuto zibone zirusheho gukomera no kugera ku rugero noneho zigera mu gihe cyo kuzahisha. Ni ukuvuga ngo ziri kugenda zirushaho kuba nini, zirushaho gukura, noneho zigera igihe noneho zigira zite zisarurwa. Imvura y'itumba ikaza kugira ngo za mbuto zigere ku rugero zishobore gusarurwa.